Yesu ashimwe. Uyu munsi ndashaka guhumuriza umuntu wese uca mu bigoye mu bigeragezo kandi ukabona ibikwiye kubaha Imana kandi ubahisha Imana. Ndashaka kukubwira ngo wicike intege. Haleluya. Paul yaravuze ngo niki cyadukora ku rukundo rw'Imana? Ni uguhohoterwa se, ni ukugira inzara se, ni uko ubwo batarya, ni uko bahohotewe kubwa Yesu Kristo. Ejo navuganaga n'umuntu avuga ngo Yesu Kristo nawe buriya yarahohotewe, yarababaye, urumva, ariko yarihana kuko yari azi icyo atumbiriye. Natwe dutumbire Yesu, dutumbire ibyiringiro biva muri Yesu Kristo, ariko wicike intege mugenzi. Bireka Satani akubwire ko Yesu Imana yakwibagiwe. Bireka Satani ngakubwire yuko Imana itakikuzi kubera ikigeragezo uri gucamo. Icyo nitse ikigeragezo ntabwo ari ibintu dukora ukagira ingaruka zabyo. Ninde ukubwira ikintu kikubaho nta ruhare wabigizemo. Kandi uri umukristo ukunda Imana, wowe ukagira ngo Imana yarakwibagiwe, cyangwa ukagira ngo ntabwo uzi gusenga, cyangwa ukagira ngo ntabwo uzi gusenga neza, cyangwa se no kutagira kwizera hoya. Ariko nta kutagize, wariyirije, warasengesheje, ariko ikintu kivaho. Bitinya, bicika intege, komeza usenge kandi wizeye. Ngo na Abrahamu yarinze apfa ngo akizere, kandi ibyo yizeye yarabibonye. Haleluya. Rero twebwe kwizera kwacu si ukureba gusa, so no kubona, ahubwo twizera uwavuze ijambo ko rizasohora. Haleluya. Kandi dufite ikintu Imana yaduhaye gikomeye kurusha ibindi byose, n'agakiza. Haleluya. Ubugingo bwacu bumaze gufatwa neza, dufite aho tuzajya, dufite ibyo dusengera aho bizajya, ariko dufite Imana tugomba kwirinda. Rero wowe uri gusenga ufite ikigeragezo, wicika intege, wihungabana. Haleluya. Imana iduha imbaraga, Imana iduha imbaraga, Imana iduhe kwizera kandi iduha amahoro yayo. Ngo hari amahoro ava muri Yesu adatangwa n'isi, adatangwa n'ibidukikije, ariko atangwa na Yesu Kristo gusa. Ayo mahoro niyo dukeneye mu bihe tugeramo, mu bigeragezo, mu bitugerageza, apana mu byaha, apana ingaruka z'icyaha, apana ingaruka z'icyaha. Ndi kuvuga ikigeragezo umukristo acamo kubera igihe runaka Imana yabyemeye, Satani yateye, uko biri kose, akatari icyaha, atari ingaruka z'icyaha. Haleluya. Ikigeragezo urimo, wowe n'iki umwana urwaye se, ibintu byose, hari ibintu byinshi cyane bishobora kuza ku muntu, kandi nuko ari umuntu ukunda Imana kandi wubaha Imana, ugerageza uko ashoboye. Rero najya nkubwira uyu munsi ngo tuza wizere Imana, komeza urugamba mu masengesho, ariko Imana iguhe umutima utuje, umutima wo kugendamo utuje, ufite no kwizera. Ni muri byose ngo dushime Imana, kandi ibyo dusenga twizeye, uturindira mu gihe cy'ikiragiro kirangira, kuko ibintu Imana ishaka kumukurikirana. Rero Imana iguhe imbaraga, iguhe umugisha, kandi ukomeze wizere, ntureke Satani, nturebe ibintu, nturebe abantu, ari ubwo utumvira Imana, kandi igihe kizagera Imana igufasha.